Umva njye nakoze uburaya ariko nahuye n'akagabo karandongora ngera naho numva ati reka musubize amafaranga ye. Umva abantu bazi ko k'abagabo banini aribo bazi kurongora ntago aribo babizi. Undongoye ukarangiza ukambwira ngo turekere nararangiza nanakwica kuko mba numva biryoshye nta kintu kiryoha nkabyo. Nizere ko mumeze neza cyane mwebwe mpamvu dukurikirana umunsi ku munsi. Ni by'agaciro cyane kuba mwahisemo Yawe TV. Yawe TV tuba tuni YouTube channel yacu. Niba utarakora subscribe urabikora kugira ngo turusheho kubana gatanu kuri gatanu umunsi ku munsi. Mbashimiye cyane rero ko mudahwema kubana natwe. Niba wakoze subscribe ndagushimiye cyane. Niba utarabikora nawe usabwa kubikora kugira ngo tujye twibanira umunsi ku munsi ku gatanu kuri gatanu. Dufite website yacu yawetv.com. Iyo ngiyo niyo ifite amakuru yizewe uretse kujyaho nyine ayo makuru ukayareba aba yizewe ku munsi ku munsi. Sura website yacu yawetv.com ukamenya isi bayerekeza ukamenya ibivugwa hirya no hino ku isi. Dufite kandi fitness body max fitness ingiyi wifuza gutera neza ugakora umwitozo wawe ukaba umeze neza cyane gatanu kuri gatanu uratugana duherere mu Giporoso usan werekeza i Kanombe dusange muri Hilltop. Uduhamagara kuri 078 35 81 41 tukaguha serivisi zigiye zitandukanye dutanga zirimo gym nziza cyane yujuje ibikoresho byose bisabwa. Dufite sauna ni massage, dufite swimming pool n'ibindi bikoresho usanga muri iyo gym ugakora umubiri wawe ukaba physical fit. Uyu mwari mubona kuri kamera niho akorera imyitozo. Si ukora imyitozo cyane rwose? Umeze neza? Umeze neza. Tugwaye ikaze kuri Yawe TV. Murakoze cyane. Amahoro. Ndabyishimiye. Yego. Ukunda kurya iki? Ukunda kunywa iki? Njyewe nkunda kurya ubugari n'inyama. Niba urabiheruka? Ndabiheruka. Ukakunda kunywa iki se? Nkakunda kunywa inzoga yitwa Virunga. Iyo umaze kunywa inzoga ukora iki? Ndaryama. Ukaryama wenyine? Yego, si ubwo waryama wenyine. Ntabwo waryama wenyine. Reka reka. Okay, nizere ko mumeze neza cyane. Mwebwe mpamvu dukurikiranye kuri Yawe TV tuba tuje kwiganira ku ngingo ziba zigiye zitandukanye zishobora kugufasha ukamenya n'ahisi yerekeza. Hanyuma turi kumwe n'andi ninde tujye kuba tuganira, tujye kuganira story imeze gute. Bo. Njye nitwa Rehema. Yego. Kuntu story buriya rero imeze, njye guhera ku myaka nka 20. Yego. Nibwo ninjiye mu kintu kijyanye n'abagabo. Nkajya nyinjiramo umugabo tugahura akamu amafaranga. Yego. Ewana akanshimisha pe nkumva ndaryohewe, nkumva aranryohereje, nkumva nta bundi buzima. Nyuma y'ibyo navuganye n'umugabo ambwira ko ari bumwe 50,000. Ndagenda musanga Kicukiro ndinjira muri loji. Iyo loji ntiyari loji ubona rwose nasa neza cyangwa se ishamaje. Ndinjira ndabanza njya muri dushe njya koga ndaza maze kuza njya ku buriri nk'ibisanzwe. Umugabo yari yakinze ibintu byambayeho nanjye ubwanjye byahise bituma numva ncitse kuri izo ngeso. Ni ukuvuga ngo yaragiye nk'ugenda wo muri dushe koga ariko we yari acyambaye. Numvaga ko ari bwiyambure muri dushe kaza n'ubundi yabisoje. Araza amaje kuza mbona gufitiye iyo mbisubiyemo sinzi ukuntu mitsi tutanumva mba nabonye afite icyuma. Arambwira ati uyu munsi ninjye nawe ndakwirangiriza. Atayo wariye warayariye ubu ngubu ayasigaye ntabwo uzongera kuyarya. Umva nateye induru, induru ntiyagira ikintu imara. Nuko birangije umugabo uri aho turarwana, tumaje kurwana cya cyuma nyitoboresha idirishya ndakijugunya. Nuko birangije nanjye ndifungurira ku mbaraga zanjye ndasohoka. Ariko iyo mbyibutse sinzi ukuntu mpita numva mbaye. Ubwo aho ngaho hari ryari se kubitangira ku myaka 20 ibyo ngibyo bikaba ku myaka 20 umfite 23. Byambayeho muri uwo mwaka 21. Ari iki bitangira? Yego. Ariko ndashima Imana yuko yatumye mbivamo vuba. Ntabwo uri kumva ku myaka 20
nkabivamo kuri 21 ni vuba ariko nukuri amafaranga y'uburaya umva abari menshi ugura buri kimwe cyose ushaka ariko nta cyiza cyayo ahubwo nagira inama nk'abagenzi banjye wenda baba bakibikora bakabivamo kuko nta cyiza cyabyo mbere yuko tugera ku nama wenda tugaruka inyuma gatoya ibyo bintu bitangiye ku myaka 20 wabitangiye wari ufite ababyeyi kujya gushaka ayo mafaranga ni ibyo bibazo bindi wahoraga nabyo bituma ushaka amafaranga ku buryo bwihuta gutyo ni ukuvuga ngo njyewe mfite ababyeyi iwacu ni iburasirazuba papa na mama ndabafite nabaye nkiva mu ishuri ninjirira i Kigali nkora akazi ko mu rugo akazi ko mu rugo nza kuza kukareka nuko maje kukareka abandi bana b'inshuti zanjye bakambwira ngo ntitubane muri ghetto nibyo byiza turi umukobwa inkumi nkawe umukobwa mwiza nkawe wakora akazi ko mu rugo gute niko kukavamo ndagenda njya muri iyo ghetto nabanje gukora mu kabari kumva akabari n'uburaya ntekereza ko ari ibintu bijyana niko abagabo rero bagiye bama amafaranga gutyo tukabonana winjiye i Kigali ryari ninjiye i Kigali nkiri umwana ninjiye i Kigali mfite nk'imyaka 16 ubitangira ku myaka 20 mbitangira ku myaka 20 gukora mu bubari ibyo wabitangiye ryari gukora mu bubari nabyinjiyemo ngiye kuri iyo myaka 20 kubera ko nibwo nari mvuye mu rugo nubwo buriya akazi ko mu rugo umuntu akabamo ariko hari ingeso mbi umuntu adakora ni ukuvuga ngo n'ubundi nabwo nagatangiriyemo mu myaka 20 nawe ngo n'ubundi watangiye uburaya ari ukuri mu kabari ari uko ndi mu kabari umuntu yakwibaza yo kugira ngo ibyo bibe ngo uwo mugabo yari yabaye nk'uwakangaye kugira ngo ibyo bibe ego ku buriya twavuga ko n'abagabo benshi kuko umwaka wose maje guhura n'abagabo benshi abanyarwanda batari abanyarwanda ni benshi ku munsi wakiraga nk'abagabo bangahe se ku munsi bitewe n'amafaranga n'irari ry'amafaranga ushobora kuba wakakira n'abagabo barenze 4 bitewe n'amafaranga kuko ushobora kugira gutyo ugahura n'umugabo akaguha nka 20 ejo wagenda nyuma ya saa sita nyuma y'ayo masaha wagenda ugahura n'umugabo wenda akakubwira ati ngo nungu we 30 uri kumva ntabwo wayasiga rero ngayo nguko umuntu nyine ararurwa n'amafaranga mu rugo se bari bazi ko ari ibyo ukora mu rugo ntabwo bari babizi kuko nirinze kubona nabibamenyesha hanyuma urabitangiye ku myaka 20 uwo mugabo ni we wahise ubirekeraho ni we nahise mbirekeraho kuko nabonye somo amafaranga menshi wari warakoreye ni ayahe iyo umuntu atangira wenda aragiye abakorera amakeya bitewe n'uko aba atarabimenyera neza gutangira bwa mbere ubikora bwa mbere ugakorera amafaranga njye mbitangira bwa mbere nahuye n'umuntu arambwira ngo ngwino nguhe 25 25 nkumva ku masegonda cyangwa se isaha nkahita mbitahana ndavuga ati ntabwo mbisiga ati ndabitahana avuga ati aya mafaranga mu minota ingana gutya nta n'ahandi wayakora minota ingana gutya nkumva ko nanagenda nkahura n'undi wenda akamaye 30 nahise mvuga ati ndayajyana burya uretse izo ngaruka nta zindi wigeze uhuriramo nazo se izo ngaruka sha nta zindi ariko nubwo umuntu nubwo nabikoraga nahoraga njye niyo twabaga tugiye kubikora bwari ubwa mbere ariko sinigeze ngira isoni zo kuba nabwira umugabo twabaga tugiye kuryamana ati ambara prudence cyangwa se yanambwira ngo yinyambike njye nkayimwambika kuko numvaga ko njye ndimo kwirinda ubigira akazi cyane nahise mbigira akazi numva ko ngomba kuzajya mpura n'umugabo umbwiye dukoreraho nkabanza nkamubwira ati tugende ugure teste gutya twipime turebe ko uri muzima nanjye ndi muzima hanyuma dukorera ubwo burambe bwo kumenya ibyo byose se waba ugeze ku gihe kingana iki ni ukuvuga ngo burya iyo ukora ibintu nk'ibyo ugenda uganira n'inshuti zawe nazo zibikora twajyaga tuganira bakambwira uburyo babigenza nanjye nkuramo ubwo bwenge ndavuga ati singomba kujyana umwana mu rugo singomba no kujyana na sida mu bintu bitateguwe ibintu by'impanuka nk'ibyo
ngomba kuzanya mbikora gutya ariko nkirinda. Na uretse mbere yuko tujyana kurongo wazanye iby'icyoma, na wundi mugabo se wari warashatse kubikora nko kumbaraga cyangwa se zimwe mu mbogamizi muramo n'izihe? Hari abajya bakubwira bati wenda hari niwo ubikora nanakwishyure wewe? Ni ukuvuga ngo nabwo ushobora kuvugana n'umugabo mwavuganye n'amafaranga wagera mwamara no kunabikora mwumvikanye, tuvuge niba ari 40 akagwa 20. Rero narebe ukavuga ati niba uri umuntu urajya kwiteza abantu ugahitamo ukajyana ayo 20 kugira ngo niwiteze abantu. Ese ubwo ubuhombye ko ntacyo uba washoye? Ego, ku buhombye kubera ko nyine hano mu matako sinzi ukuntu umuntu amera urahomba. Kandi bavuga bati mucuruza mudarangura. Ego koreka. Ubwo njye simba numva igihombo murahomba numva muhora mu nyungu. Oya. Ushobora guhomba birakunda. Kubera ko tuvuge niba wenda muri ino myaka. Imyaka mfite nimajina ko umugabo wese yanyifuza. Sibyo? Nimara gukura ngeze nko mu myaka nka za 40 nta mugabo uzabukenshaka. Kuko ubarareba face yanjye niyo umwana gutya akavuga ati yowe ngomba kumujyana. Niyo mpamvu rero mba ndimo gukora nyine ngaruza na ya myaka igihe nzaba ntakikora. Igihe umugabo azaba atakinyifuza. Ugaruza iyo myaka? Cyane. Ese ibyo bintu iyo mubikora nagiye guma muteganya ko ari igihe ushobora kuzashaka nk'umugabo bikajya birangira urimo kumuca inyuma bitewe no kuba wamenyereye abagabo benshi? Oya. Ngiye kubera ko uri kumva nabigiyemo igihe gitoya. Yego, wabigiyemo igihe gitoya? Nabigiyemo igihe gitoya. Uri kumva nahise mbivamo. Nimajina ko umugabo njye nabana nawe ntakigera muca inyuma. Numva ko namutetesha bikwiye. Iyo bitaza kuba ibyo ngibyo rero uwo kibiremo. Ego, iyo bitaza kubaho ibyo kuko njye ntinya gupfa. Niyo mpamvu nahise mbivamo. Ariko iyo bitaza kuba ari ibyo ngibyo nanumva nyibirimo. Ubu kibirimo. Nkorera ya mafaranga. Muri make uwo muntu yaraguhombeje? Ntabwo yampombeye. Ahubwo ntekereza ko yagaruye ubuzima bwanjye hafi. Niba ikintu kigiye mu mwaka ikindi nyuma y'umwaka ugahita ukivamo yagaruye ubuzima bwanjye hafi. Ujya ugeranyanyira nk'amafaranga uvuga uti nakoreye muri uwo mwaka? Bati nayo mafaranga ni ibintu nabikuyemo ayangaye. Sinayabara kubera ko aba ari menshi. Tuvuge ku munsi ushobora guhura n'abagabo nka 3 buri umwe wese aguha nka 30, 40, 20 ni menshi. Ese mushyiraho ibiciro mugendeye kuki? Bo ihora akubwira ati ubundi kubonana nawe bisaba iki? Nanjye nkahita mvuga ati bisaba amafaranga. Ati se nangahe? Kumva niba umuntu akubwiye ngo nangahe umusubiza nawe ushaka nawe akagusubiza ayo ushaka, wenda mwajya guhagarara mugahagara nk'ukuri ayo ngayo nagiye nkubwira. Muraciririkanya? Agura iki se? Agura igitsina? Si ubwo nawe urinda kumbaza ngo agura iki? None se njyeguma nibaza nk'ukuntu ibyo bintu nyine ubikora uwo mutima uva hehe wo kuvuga ngo ndaciririkanya n'umuntu nk'ugura ibintu bizwi? Ubundi uba ufite umutima. Njyewe nyinjira muri uno mwuga nagize ikintu cyo kuvuga ngo ngomba kuba inshinzi. Nari ndi inshinzi ubona ko ndi umunyamahane ariko burya mu mutima wanjye nuje. Ariko twavugana gutya festo nkakwereka ko ndi inshinzi. Uko kwigira inshinzi ku muntu yuguha amafaranga si ubwo biraguhira? Biraguhira. Kubera ko hari igihe uhura n'umubosi mwamara guhura n'umubosi yabona ukuntu uri agashinzi akavuga ati uyu nguyu ashobora kuneza abantu. Akahita agira ubwoba agahita yagwa, cyangwa se akavuga ati uyu nguyu araneza na polisi araneza na leta ugasanga nyine ageze ubwoba. Niyo mpamvu kwigira inshinzi bigufasha gukora ibyo? Kwigira inshinzi buriya ukigira igishegabo indaya zirabafasha, birabafasha. None se aho biviriyemo ujya wumva hari igihombo wagize? Nta gihombo nagize. Kandi ya mafaranga wakoreragamo utakiyabona?
ya mafaranga nakoreraga ubu ngo mfite akazi ndakora. Wabigiyemo kuko nakazi? Nabigiyemo kuko nabonaga nakazi, ikindi nabonaga nako nari mfite katarimo kumpa amafaranga neza. Uri kumva niba wenda tuvuga uhembwa nk'ibihumbi 50 ku kwezi, ukaba ubonye 30 by'isaha, ntabwo wabura kutayakorera, ahita akurarura. Ntabwo murarurwa n'amafaranga aba ari menshi kandi mu gihe gito. Amafaranga warayazi akora umuti. None se aho biviriyemo washatse umugabo, bya bindi wabonaga uracyabibona, ntabwo ujya ubikumbura ngo wumve wabisubiramo? Aho mbiviriyemo ubu ngubu mfite umugabo, mfite n'umwana. Yego. Warashatse, uranabyara? Narashatse, narabyaye. Nyuma nahuye n'umusore rwose mwiza cyane nkunda, turabyarana. Uwo musore ntabwo yari azi ko ari kubigeza kuba inda? Ntabwo yari abizi. Ntabwo yari abizi. Bya bimenya utekereza ko bitari kuba imbogamizi se yuko mubana? Burya rero ibyawe ntaho bijya. Niryo jambo ryari rikunda kumfasha, ibyanjye ntaho byari kujya. Yego. Niba yari uwanjye yari gukomeza n'ubundi akaba uwanjye, niba atari uwanjye yari kugenda. Kwa kageso ntabwo kajya kagaruka ngo wumve wenda ntabwo ibyo wakeneye, ibyo amafaranga wakoraga ku munsi yose wumve ntabwo urimo kuyabona bikuzengereza. Umugabo wanjye nta kintu muburana, ankorera neza mu buriri nkaryoherwa. Uri kumva rero ntabwo narenda kugeraho umuco inyuma. Abikora neza ugereranyije n'abandi uko babikoraga cyane. Ntacyo namuburana. None se nta muntu mujya muhura wenda cyangwa se ukibikora ibyo bintu mwahuraga kavuga atarakwiye ngo yabikoze neza kurusha abandi? Barahari. Barahari. Ari igihura nk'umuntu wenda mwasohotse runaka, mwahura akakubwira ati ariko ibihe byacu uracyabyibuka? Ati yego. Ndetse byasubiraho ukamubwira ati hoya, mfite umugabo. Biriya umuntu yabikoraga kuko adafite umugabo cyangwa se kuko afite ikibazo runaka. Hari ubigukora neza numva yabikoze nabi? Barahari. Barahari. Hari nk'umuntu wajyaga wenda muri icyo gihe ugasanga ni nko kwikinira. Kabutandi yayobosa ugashyiraho agahita arangiza ugasanga ugasanga nyine aguhaye nk'ay'ubusa. Ejo rero bikongera bikagaruka ukumva ko wabonye ay'ubusa, ejo noneho ugahura n'umuntu uzi kurongora sasa, umva akayakumaramo akakwemeza koko cyane, urayatahana ariko ukaryayo warire kure. Yango bijya binabaho ko ushobora no kumwita ahubwo yigumaniye ariko naha amahoro bibaho. Byigeze bikubaho se? Cyane. Hari igihe nahuye n'umugabo umva arandongora ararongora neza ngeraho numva ati umva base matike nitahire. Ati matike ngeza mu rugo gusa ndoko kiryanone. Hariho abagabo baba barongora cyane, ahubwo icyo gihe uhita wimajina ngo ese nk'ubu umugore we abikora gute? Ubu umugore we ntiyagowe? Abo mwahuye ugereranyije n'umugabo ufite ubu ngubu, umugabo wabona ari ku ruhe rwego? Umugabo wanjye ararenze. Abikora neza nk'ishema, umva nkamubwira ati rwose umugabo wanjye urakoze. Ese ko mubonana kenshi n'abantu muba mutanazi, umuntu akaguhamagara akavuga ati ngiye wenda ndi Kimisagara cyangwa se wenda ndehe mu gace runaka, mutanaziranye uwo muntu mutaranabonana, wowe ukavuga uti reka nyifashe moto ndaje nje kukureba, kujya kureba umuntu utazi, ibaze ugiye ugasanga ni nka papa wawe cyangwa ugasanga ni nka musaza wawe waguhamagaye, wabyitwaramo gute icyo gihe? Icyo gihe nakwihisha. Oya, kandi umuntu utamuzi wowe, wowe umuntu usanga ntabwo umuzi, ni kuri telefoni muvugana gusa, ahubwo ati mpagaze ku cyapa iki n'iki, icyapa urahageze, uranahamagaye kuri telefoni muranareba nawe ati mpagaze aha, ugasanga ni papa wawe cyangwa ni musaza wawe, wabyitwaramo gute icyo gihe? Ndumva bikaze, sinzi uko nabyitwaramo. Ntabwo ubizi? Ntabwo mbizi. Wabigenza se gute? Sinzi uko nabigenza ariko niba icyo gihe nahita nakihisha telefoni. Oya, kuba mwamaze kubonana? Twamaze kubonana. Mwamaze kubonana, yayibonye ko ari waguhamagaye nawe urabibona ko ari we. Wabigenza gute icyo gihe? Ko nanakikaruma njye tukaganira. Pa ni wowe? Ati yego. Wowe uti narinje mu kazi se? Narinje mu kazi. Ese ntabwo iragwira ko tugahita tunaganira nk'umwana na se.
ndumiwe koko kwisubireho none se ubwo ngo ngiyemba nibajije ngo ubundi muri societe umuntu aba bafata gute iyo umuntu avuze ngo yari indaya ubona ari ibintu bisa n'ibisebetse ku buryo hari n'agaciro utakaza muri societe wowe ibyo bijya bikubaho ibyo ngibyo njye iyo umuntu abivuze mba numva ntacyo bimbwiye kubera ko ubu ni ibintu narangije kuvamo narabiretse rero iyo umuntu abivuze ahubwo twakicara tukanatera story yo kuri icyo kiganiro nk'uko urimo no kutuganiriza nk'uko ndimo no kunabaganiriza ni sawa cyane nk'uko n'undi nawe twabiganiraho ni sawa cyane ko nanahura nayo ahubwo kayigira inama iyo ndaye nyine ndavuga iryo zina se wumva ridasebetse wowe kuba ngo umuntu aricuruza kumbwira ngo uyu muntu yari indaye mba numva ntacyo bintwaye kubera ko ni ibintu nari ndimo ariko bakakanya nabivuyemo ninjiye mu bundi buzima tujye noneho mu gihe ubirimo mu gihe nari nyibirimo uriya muntu ni indaya uriya muntu aricuruza sosiyete ibifata gute uri kumva ko mu gihe nari mbirimo nari narahinduye imico nari naritwe nk'inshinzi uri kumva ko iyo yabaga yabimbwira nabaga namureba nk'inshinzi cyangwa se nkamwihora nkigendera cyangwa se nkanamutuka ukaba wamuha ikinyarwanda ikinyarwanda ngo muri make indaya ubundi indaya bavugitse ko akenshi bumva hari umuntu hari uba udafite umuco umuntu wananiranye abo bantu uhuza nabo cyane icyo gihe wari warananiranye nari narananiranye nari narahindutse akararo nari narahindutse akantu k'inshinzi none ubu nabaye umudamu mwiza utuje mama w'abana uwo mugabo mubanye mute tubanye neza umugabo wanjye niba mvuye ku kazi nawe yakavuyeho ndaza duteke turye turyame dukore imibonano mushimishe ejo asubire mu kazi yishimye ntago ujya ukumbura nyine bya bihe vuga uti akabagabo nabonaga uyu munsi bangahe umugabo wese aguha nk'ibyo wabonaga icyo gihe ugikora ibyo ngibyo mva kubera ko iyo umuntu yinjiye mu kintu cyo kubaka niyo wakibura uratuza kubera iyo umuntu yinjiye mu bintu byo kubaka bazi ikimujyanye uratuza duke mubonye mukadusangira erega hari n'igihe wigarura ukavuga ati si ibintu nkora umwana wanjye waramutse abikoze si byambabaza bigatuma rero wigarura muri ubwo buryo kugira ngo uhe n'umwana wawe uburere bwiza hari abantu bareba nk'indaya bakavuga ati si indaya wayishaka buriya yazavamo umuntu muzima wazahinduka kwera indaya ivamo umuntu muzima wahinduka wakubaka birashoboka indaya ivamo umuntu muzima ikubaka igatuza rwose urugo rugatera imbere urugo rugatera imbere cyane rugatera imbere cyane abana bakiga gusa tuvuga ko nta ndaya waba uzi yaba yarubatse kandi umugabo we bakabana neza ntayo nzi ntayo uzi ntayo nzi ngenda abazi umuntu ufite iyo myumvire se nyine yo kuvuga ngo ko nta muntu wabaye indaya wamugeza mu rugo bikazashoboka oya birashoboka ugereranya ukibuka nk'umubare w'abagabo mwamaze kubona na se utubangaha ni nk'abangahe ntabwo mbibuka kuko bajya bavuga ngo iyo zirenze ijana umuntu yasara njyewe zararenze ubu ni umusazi ntabwo ndi umusazi ariko zararenze ewana gusa nyine biba ari wane ijana we zararenze zararenze ibyo bintu rero ni ukubeshya ntabwo ijana zagusaza ijana ntabwo zagusaza wowe ni nka magana angahe se navuga ngo ni magana angahe tekereza ariko abantu muba mwarahuye mu mwaka ikindi mukahura wenda ku munsi ari nka bane bane batanu kubera amafaranga urabipevera tu ese uyu mugabo uvuga ngo yanyemeje aba yabikoze mu gihe kingana iki aba yabikoze gute umugabo uvuga ngo yakwemeje hariho abagabo barongora ntibarangize akajya kurangiza wumva wananiwe utu dutakodo twahwanyutse ubwo ni wowe wakwemeje uwo ngabo yakwemeje ubwo ni mu gihe kingana iki se si navuga ko arimo mu gihe kingana ute hariho umugabo ushobora kurongora n'iminota icumi ikarenga akirimo kukurongora nawe imajine iminota icumi umuntu akuri hejuru arimo kugucundagura rega natwe turavunika hari umuntu ahubwo hari abantu baba bazi ko mutavunika mwe mpamvu mwaryohe mpamvu muri mu munyenga oya natwe turavunika mwese muvunwa ni iki
uravunika uziyo uravunika wamanitse amaboko amaguru watanditse ubwo ni gute utavunika hagiye umuntu abona bya bintu mumura mwibere mu munyenga mwebwe ntabwo ari umunyenga rega mbese waba uvunika ukongera kubera amafaranga kubera amafaranga urarongera urongera kubera amafaranga amafaranga rega amafaranga ngo yeshe n'umwana w'imana nta kuntu rero umuntu atayakorera amake wigeze gukorera yarangaze amake nigeze gukorera njye amake nigeze gukora ndibuka ko ari ibihumbi icumi bo ni ukuvuga ngo njyewe iyo ndimo gukora n'imibonano umugabo ndabizi ko ari we ubanza akarangiza ku ituru ya mbere ariko iya kabiri nanjye ubwo aramutse avuyeho ntararangiza nakwica reka ni ukuri kubera ko uba wumva biryoshye mbese biraryoha kurusha ubuki amata ni ko ukuntu nabivuga biraryoha cyane ubu byumvira mu mutwe niko nabivuga hanyuma tugana ku musozo hari ibyiza wabonye mu buraya ibyiza naba narabonyemo ni nko kuvuga ati wenda n'ayo mafaranga bamaga naho ubundi nta cyiza kindi naba narabonye mu buraya umuntu birimo ni ihe nama wamugira se yo kubikomeza yo kubivamo umuntu birimo namugira inama yo kuba yabivamo kuko nta cyiza cy'uburaya uri kumva nanjye nabivanwemo n'uwo muntu wari ugiye kuntera icyuma ni ukuvuga ngo rero umuntu birimo namugira inama yo kubivamo niba anafite n'ababyeyi akagenda akicarana n'ababyeyi bakaganira akabivamo pe nta cyiza cyabyo turagushimiye cyane wakoze cyane kutuganiriza kuri yawe TV sinzi niba ikindi kiri ku mutima wabwira abantu hanyuma tugasanga ingarutse nanjye murakoze cyane kuba mwanyakiriye ndabyishimiye musigare amahoro urakoze reka dusubire mu biganiro byacu bitaha amahoro y'imana bane namwe